Kugira ngo abone ukuntu Uri gukamera se, man? Kugira ngo abone ukuntu azifura. We, ni ukumutwara ubuzima. Hari umurasita bogoshe bamuzanye kwa Kabuga, aravuga ati: "Imana yanjye, ubuzima bwanjye burabujyana." Umusatsi ni ubuzima, utawufite ni Uko yaje n'uko yatashye. Ntabwo n'umusatsi wawe umera vuba, n'ubundi uzongera uzitereke ikunda. Ya, izo ngo zitetse imyaka n'imyaniko. Bizagenda gute kugira ngo nibintu uterekane hazazemo indono? Ntabwo ujya ufurisha nk'amazi ashyushye. Munsi kandi buri gihe uzi ko uri gufata uruhande ruramukamera. Iyo woze muhanaguramo se? Waturikira, ntabwo mbona. Niyo mpamvu nyine. Uhita uhanaguramo se? Uhanaguramo, uzi ko n'amazi atera n'imvuvu se? Mfasha, niyo ya mbere. Amazi atera imvuvu. Yagiye Iyo akumira. Ntabwo nayanaguraga, nayerekeraga. Yagiye akumiramo. Ikibazo rero. Ibyaye mu mujyi, imikasi ibyaye mu mujyi. Ibi mukasi se ubu? Ese guteretse hano, ubanza ujye gutyaza intoki, ma. Kwizera Rukambi nawe kari kubikata nabi nabi. Nanjye ndavangamo ukuntu agakwafu bagiye kukamuterekaho. Imikasi nayo yanga ibyiza. Ni ugukozaho rimwe gusa, kandi ugiye gukata nk'igitambaro nticyawukata. Dore n'indi ukuntu agatwe gahise kaba. Bareke buke bwe bibaye byiza. Ako ninjye bagiye kwita agatwe, cyangwa bibirekere gutya ntibanyogoshe? Ka agatwe katakwigamo kasike yahita ivamo. Ukuntu yarihaye abantu ngo ni bagatwe. Wowe turakubonye ahubwo agaswi ikiboro kandi kivura mu nda kubira. Ki? Utazerekana aho twazirambitse se? Umukameramani nawe. Izo direde amakuru yazo ra. Cishamo urusokozo. Wahita upfa. Hari ubwo se zigize zitangiye gufatana nka zimwe za rasita warahigenagaza. Zedo. Ah, cedro. Ese dore ko nuko byari binini kuko byigize dutoya. Iraturetushe. Yatugize. Ngati Noneho hano muri uwo mudugudu ufite ibidirede bibiri byadanje. Bibiri. Cyagiye tuva mu itsinda yakugera yisetsa asetsa. Uyu mugabo avuye gucuma zamukomye. Uriya muniga afite ikiboro cy'indero, we kumunyonga arabyemerewe na rasita wa wundi usudira. Yamisha gushyiraho n'ububona. Wapi, rasita usudira nawe kumunyonga arabyemerewe. Mukute mu isokozo sha. We yanayinywera hano ku muhanda. Wabona ukiri gufata videwo inshuro imwe, wajya ukatinga mwana, jya wemeza wongere ufate umwana.